usigaye wigirwa cyane shawe wibagiwe ko babayeho imbogo. Oya ntago nabyibagiwe ahubwo nabibasizemo nabibasigiye mwambobo mwe. Nge narakijijwe. Ngwaye amaji 100 cyangwa arakubeshyera. Narayamuhaye kandi yaranyambuye kuko icyo namuhereye yakirenzeho. Ese so wabyivugiye ndi gusubira ibintu yavuze yaravuze ngo nyambuye ngaceceke arangije nabyo ubwabyo arabivuga. Nagira ngo mabwira ko experience nagiriye hano ariko nkababwire mu kinyarwanda kugira ngo abantu batazabyumva. Kurya ibiryo bya hano udafite agateshikoto kuko urusenda rurakurya ukikurugutura. N'ubu ngomba afite akantu k'agafanta ko guhita nyine mbigabanyamo pole. Abantu bari kuvuga ko niganye gasuku hasi. Mbabwira ikindi kintu nigiye hano nize kunywa fanta. Kuki mutari mwarambwiye ko fanta ziryoshye bene aka kageni? N'ubuki. Ntabwo nababeshya. Noneho akabaga kanya na fanta yanjye birasa. Ndi muri airport ya Lagos. Mba muri Nigeria nerekeza muri Nairobi. Ubu album listening party tugiye kuyikorera Nairobi. Hanyuma tunakoreyo media tour, tunarecording izindi ndirimbo. Ubwo rero wallahi ntago mbabeshya ndi kubona hari abantu bari kugira ngo ni ibintu by'imikino reka mbarabure do. Murabona kano kaji? Aka. Naka. Ntabeshe fanta yaje kunryohana. Mu by'ukuri atari uko nyine nsanzwe ndi umukiriya wazo, ahubwo kubera ko urusenda rwanga harumena amatwi mu buzima bwanjye. Naje ahantu nkajya numva ibiryo bihumura hirya aho nkahita mvuza induru. Nkabona abantu bansuzuguye disone ndi umudage. Mu by'ukuri ngende umuntu w'umugabo nzi no kwihagararaho, ariko mani urusenda rwazo urusenda wagira ngo abantu bakoronijwe n'Ubuhinde. Uzi ko barya urusenda ruri mu turyo. None nanjye nsigaye ndya imigati nyine nta kundi. Umugati n'umuceri niyo combination ya nyuma kabisa. Abantu bari kumwe ngo ndirimbe Roza kandi nk'abandi bantu kandi benshi mbona abaniyubashye. Gusa nge ndiyicaranye ndi no kuvuga mu kiwacu dukibaza ko ababyumva baba bari bake, usibye ko niyo haba benshi. Ubwo baba bishimye no bameze nkatwe. Mumeze mutese mu updating mumbwire wagwan what's going on. Ega ngiye mvuye ko mu gace y'amarumba byapfuye marumba cya gutaha. Ariko mana network yo muri Nigeria iri hasi. Mwaribonye ko twakoze ama session n'abasani ba hano bagiye batandukanye. Nakoze muri show yitwa Glitch Africa, abantu babizi murabizi. Nagiye muri MTV Base, nagiye gusura ama DSP, Spotify, Apple Music n'abandi bose. Nakoze ama radio stations agiye atandukanye. Nagiye mba updating ubwo abakurikira mu mwagiye mubibona, ariko n'ubundi biri hano kuri Instagram. Come back in Canada. Ngomba kugaruka nihuse. Abantu muri Canada, abantu bari muri Amerika, azacu wambaye swime. Video ya Roza ni ryari ngiye kuza mu Rwanda. Ntabwo nshobora gushutingira Roza hano atari mu Rwanda. Aha kabiri nayishutingira ndumva haba ari nk'i Burundi. Mbega ngomba kwishutingira ahantu hari abantu bose bavuga ikinyarwanda, kuko Roza mba numva ari ingoma y'abantu duhuje ururimi cyane, nibwo bumva byumvikana sana. Karyo kaha impamvu nkatereka umwanya murayibuka.
dukomeza tuyibukiranyaho. nkaho ari kwandika ngo ndiyenza, hari umuntu yiyenjeho kugira ngo umenye ko niyemeje guhangana. Ubu n'urusenda turi guhangana kabisa, nta kibazo mfite. Ntabwo muri mugombe mvuze ngo cyangwa ngo oya. Rero igitekerezo cya Tom ndagisapotinga cyane, n'abandi ba fellow artists nyine babirimo turi kumwe cyane. Ariko izo filme zanjye impamvu ntajya nzikuramo, I'm shy, bagira ngo tudahuza amaso mukantera isoni. Yeah. Chris Brown yagusabye ko Chris Brown ansabye karasimbutse, so agusabye ko mukorana song wabyemera. Ariko nk'ikibazo ariko bumbajije mwana, ubwo koko we uri kugira ngo mvuge ngo hoya, ntabyo mvuze rero. Mumbaze none ndafokasinze ndetse gusubiza umuntu ari gusubiza, banza turangizanyije. Aya ntago ndi shy, nana kureba mu maso tukayahuza. Ariko mama niyo nambaye amarinete nyine mutari kunyuzamo ijisho kugira ngo mutamenya ko wenda hari nk'ikintu mbeshye. Amakuru ya Shaggy amakuru mperuka, arwaje umuntu we wo hafi muri famille. Urumva sa amakuru meza nyine, no kumureka kazabyivugira gusa nyine ntagamerewe neza. Ubu hari imvune cyane, umuziki warahenze cyane ku buryo udashobora kukura uwumwe. Cyeze mukuru wa Nyanda kwemera ariwe na Harmonize ninde mwiza, biterwa n'umureba cyane cyane. Ngiye kubwiza ntacyo mbubyazamo umusaruro. Cyokora ni byiza ko umuntu nyine yiyakira, akamenya uko amerewe n'uko asa, akakira ibyo ko ntacyo wabikoraho. None se bro, kuba uri umuhanzi wa mbere mu Rwanda byo bigarukaho, ahubwo ni iyihe nama wagira y'amano wasimbutse inzego zimwe na zimwe? Anamubwira ngo courage, akomeza akora umuziki. Icyambere ni imiziki myiza, bisigaye bikorwa n'abantu barafashanya nyine, ibindi bikagenda neza. Melody amakuru ya Majid Black ntago muheruka, to be honest, ntago nshaka kubabeshya. Bruce Melody ndakwemera cyane, asante sana musaza. Nyamuneka wadutayemo official video y'indirimbo yitwa Ndumusinzi, ndaza kupanga na Buda turebe. Of all songs uritegereje ubitamo ndu wallet nibaho kwisi no kuri Mars, cyambwira uyandika nuko numeze. Narindi muri eta yo guhangana yo gutera ubwoba umuntu ubona ntacyo wakoraho. Hello Melody, nizere komeze neza mwana wanjye. Bon appétit, merci beaucoup. Dufitanye ikibazo na The Ben, nta na kimwe. Indirimbo wakoranye na Jody Phibi na Uncle Austin, I think yitwaga Choice, umuntu yayisanga ayikeneye. Wow. Iyo ndirimbo yakozwe n'umugabo witwaga Remy wateguraga jazz, sinzi niba jazz ntabwo mperuka kuyumva. Niwe wadufashe kuyikora. It's my life, it's my choice, take it or leave it, I'm gonna spend it, I don't care. Yari nziza sana. Ikindi wakoranye nagusubije, ntabwo nanjye nzano wayisanga pe. Ndakwemera sana Bruce, imbere sana. Iyo ngoze utimo nk'abafana bawe ibiceri. Njye ntago ngira ibintu by'imyiyongozo kubera ko sinjya nanareba filime nyinshi, buriya nizo zongoza. Ntago nabatamo ibiceri gutyo atari ibintu twapanze neza twitonze. Cyane ko namwe mutajya mubikora. Mwagiye muduha amafaranga ko tuba twabaye umuziki. Ubu koko tuzatuba umuziki tubaye n'amafaranga. Ndakwemera nubwo utabuvugisha abafana gusa
ni ku mutima cha umusa ubu koko ndi kukohereza message ubu sindi kuvuga ubu sinjya mu biganiro cyerekana niba mushaka ko nzajya mbasura. Eman Bruce Melody Renzi asante sana appreciate kabisa. Nihe video ushaka gushyira gushyiramo abafana bawe nyine ukorana nabo muri video? Iyo ndirimbo ntabwo ndayikora ariko ibaze ko nanjye nyitekereza abantu uvuze ikintu cy'ikidanje nanjye ntekereza indirimbo nakorana n'abantu. Just a big fan brother. Ibibazo ndabona bishobora kuba byagabanyutsemo. Warakaye ryari Melody? Oya narababaye cyane uzishaza mpagaze. Mubaze Prince Kizi ni ubizi. Muzabaza abantu ibintu ikarora murahazi. Muzabaza abantu ibintu nakoreye ikarora. No kwibara biretse se ko nkweruka uri umujura i Kanombe. Shabu koko nkaba ntaratwaye mushiki wawe mwana. Bruce Melody data zishiranye wanguriye ibiceri tubyiyorere mujye mwihangana ntema abantu bamwe hari abantu babazanye bavuga ibintu nyine uge tubona nabo bakwiriye ibindi nk'ibyo ari ya danje. None se waba utari umuntu wa danje ugakora ingoma ya danje guterega tala yawe yari ya danje nyine no producing ibintu by'ibidanje nicyo navugaga haruguru. Uragira ngo saba umudanje gute ubu ngubu kundi kutari ukugira nyine ubushobozi bwo gukora umuziki mwiza nicyo navuga gurebye. Wenda nshaka ko ntabisobanuye neza ubwo maranyihanganira. Nyuma yuko dutamo album ya danje ni iki uri gutegura abakunzi bawe? Muraza kubibona murumirwa. Yeah. Igitekerezo cya Tom Close we ucyumva gute? Namaze kubivugaho ko ngishyigikiye kubera ko nitwe dukwiye kubaberaho nk'abahanzi. Bisigaye namwe mukabidufasha ariko ibyishimo byanyu ni ibyacu nk'abahanzi. I really support the idea nuko wenda byabaye mu gihe ntahari. Yeah. Iyo foto and Rosa nabwo arazikunda sana. Yamba kuri Snap Bruce Melody ira ifiteho aka ariko uziko mu Rwanda ushobora kuba ari muntu wenyine uverifyinze kuri Instagram mamin kuri Snap nari bagiye kubibabwira. Hanyuma ndabemera byatari nkanakunda ko urubyiruko rw'u Rwanda rwahindutse. Igihugu ni icyacu n'ubwitange bwanyu buragaragara nubwo nta ukwiye kubibashimira ko namwe murabyikorera ariko biragaragara kabisa ko urubyiruko rwacu ruri hejuru kandi igihugu turagikunze bigaragara. Ikindi ngenge kubisabira ubwo mu bintu bijyanye na politike yinjiye cyane ntago mbimetriza ntago mba mbifitiye amakuru ahagije. Niyo mpamvu ubona mvuga inziga nirinda kuvuga byinshi kugira ngo wenda umuntu atabikoreramo amakosa. Gusa mbere ya byose ibyishimo byo mu rugo, amahoro yo mu rugo, abantu bangize Bruce Melody ntacyo nakora atari bompereyeho no kuba nyine ubwo ari aho ngaho mbarizwa means a lot nk'umunyarwanda. Maybe tararenze uzabe kuri Element. Ubwo wowe uravuze ngo kugira ngo twubake ikiraro tubanze dusenye umuhanda. Uwakubaka ikiraro sakagira n'umuhanda yabiki. Medbeat ni ingirakamaro na Element ni ingirakamaro, bose dukomeze dukorane. Niyo mpamvu tuba twarahuje ingufu kuriya tugakora album nziza nka Colorful Generation. Sinabyiza kubagereranya no kubakompara kubera ko nta n'umubangamiye undi mu kazi. Ngo wahaye murakubagana sana. Ngo wahaye amaji 100,000 cyangwa arakubeshyira. Narayamuhaye kandi yaranyambuye kuko icyo namuhereye yakirenzeho.
mbese so wabyivugiye ndi gusubiramo ibintu yavuze. Yaravuze ngo Nyambohe ngaceceke, arangije nabyo ubwabyo arabivuga. Munyihanganire ni ukuri kiba kimurenze. Ashaka rwa rusenda rurisereye mu abantu mwe, nubwo nakomeje kuvuga ngo sinavuga ngo ariko ntabyo ndi buvuge pe.